Babipositinga. Ese reka ndebe. Reka ndebe. Mani wajya ufata gufata video ukambwira. Nongeye kubahereza ikaze hano kuri Elze TV. Tuje ngo tuganire ku makuru aba agenda acana kuri social media. Tuje kuganira ku muhanzi mwamenye cyane bita Ya Mpano, amazina ye yitwa Uworizagwira Florier. Muri aka kanya rero harimo video itreninga cyane ngo akubita umupuri, ariko agenda yigaragaza ukuntu atari nk'umujene urimo azamuka neza hano ku mbuga nkoranyambaga. Yarimo azamuka neza, ariko yagenda akora ibintu nk'uko mubonye iyi video mbahaye, ni video itameze neza, agenda yifata video udushoti harimo yambaye ubusa hamwe n'umukobwa. Biriya bintu ntabwo bigaragara neza nk'umuntu w'umujene w'umusore, ibintu aba yikora ntabwo aba ari neza. Munyarwanda yaciye umugani aravuga ngo ushize impumu yibagirwa icamwirukankanaga. Buriya uwakwereka ahantu aturuka, buriya Ya Mpano ni umuntu waturutse kure pe, ni umuntu waturutse kure, kuko kugira ngo uturuke iwabo mu rugo ugere ku muhanda ahantu wafatira akamoto, wakubita urugendo rw'isaha yose. Ariko ibyo bintu yahise abyibagirwa, ngo ageze mu mujyi agiye gutwika, agiye gufata ibyana, afate amafoto, afate videwo, agenda atwika ku mbuga nkoranyambaga, ngo nibyo biramugira umuhatari, umuntu wa danger. Ibyo bintu nabyitondere, nabyitondere. Mwana, umuntu w'umujene arifata akaja imbere ya kamera akavuga ati ngewe mu gihe ndimo kurongora ngo ntabwo ndangiza ahubwo ninnyaho. Mani, umuntu w'umusore, umuntu w'umujene ukunzwe kuriya, ni videwo ngiye kuyibashira hano muri kamera yanyu, namwe mubyirebere ukuntu yivugira agataho kurangiza, ngo yiyitumaho. Mani, yiyitumaho bro, umuntu w'umujene. Ni ibintu bibabaje cyane nyine. Niba yabonye aribyo biramuha hit, yabonye aribyo biramuha hit, aravuga ati utu tuntu nyamara ndukoze dushobora kuza tumeze fresh, yenda tukanzamurira abafana. Ahubwo ibi bintu bishobora gutuma abafana bagabanuka, abafana bakagabanuka da. Ibi bintu baba bakora ntabwo bari fresh, ariko buriya nyine mumuhereze gasopo, tumumuhereze gasopo. Nagiye mbibona atangaza ku rubuga rwe rwa X, asaba inzego za RIB ndetse n'inzego z'ubugenzacyaha, avuga yuko umuntu abantu barimo bashyira hanze videwo ziwe bagomba gukurikiranwa n'ubuyobozi, kandi za mbere niwe wazibanjiza azishiriraho. Murumva rero nta wamufashe videwo, niwe wazifashe azishyira hanze. None abonye bigiye kumukomerana, atangira kwiyambaza abantu avuga ngo umuntu wamufashe videwo ngo akurikiranwe, ngo akurikiranwe, ngo ibintu ntabwo ari byo. Akandi kavidewo nyine ari ushyira hanze, arimo aganira n'uriya mukobwa bari barimo, akubita kunshenshi cyangwa se akubitira umuso wa ngenge, amubwira ati se chéri wanjye, ati tubaye turi live ugasanga abantu 1000 barimo baravuga ati ese ya video ya Ya Mpano wayibonye, ugasanga abandi bantu bagera nko muri 5,000,000 baravuga ati iyo videwo muyohereze, muyohereze tuyirebe. Umukobwa nta kindi yamusubije, yavuze ati biramutse bibaye, icyo nakora ni uguhita nsezera ngahunga igihugu. Urarinda uhunga igihugu, wakoze iki? Wakoze iki ku buryo urinda uvuga ngo urahita uhunga igihugu? Wowe na Ya Mpano cyangwa se Floriye, nimwe mubiziranyeho, nimwe mubiziranyeho. Kurinda uhunga igihugu si we muti w'ikibazo, ahubwo uwabiteye ni Ya Mpano, wo Rizagwira Floriye. Ashaka kwigira umusitari nyine ngo arya ababebi barenze. Oya, ibyo guhunga igihugu si neza, guhunga igihugu ntabwo ari fresh, ahubwo ba mu gihugu. Ariko ndongera mbahereza indi nkuru itariho ivumbi yanditswe n'ikinyamakuru Igihe, ivuga yuko uwo Rizagwira Floriye cyangwa se Yampano mwamenye cyane ko ubu yageze muri RIB, yatawe muri yombi kubera amavidewo agenda ashira ku mbuga nkoranyambaga yambaye ubusa, arimo gukubita ku nshenshe n'abakobwa bagiye batandukanye. Aho niho yagiye atabaza. Mbere y'uko bamufata yari yanditse ku mbuga nkoranyambaga ziwe, ariho kuri X, avuga yuko bagiye gushyira hanze videwo ze ari gusambana cyangwa se gukubita umupuri, ko bagomba gukurikirana uwo muntu uri bushire hanze iyo videwo. Dore videwo, dore ngiyo, namwe muri kuyirebera. Mube mukurikirana iki kiganiro cyose, tukirangizanye, tugikomezanye cyose kirangire. Kanongere mbibutse umuntu utarakora subscribe, akore share, atere comment hano mu kiganiro, tube tubana mu biganiro bya buri munsi bigenda bikurikirana umunsi ku munsi, tubagezeho amakuru andi atandukanye. Uyu bita uwo Rizagura Floriye cyangwa se Yampano, ubu ari mu maboko ataraye, ari muri RIB, nimwo araye kuri uyu munsi. Yaraye muri RIB kubera gushira videwo z'urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga, ashaka kuyigira kugira ngo bamuvugeho cyane, ngo atrendinge cyane, ngo niho arongera abafana, ngo asigaye atabona views, ngo agiye kuzishakira kuri izi videwo z'urukozasoni, ngo najye gushakira abafana kuko kwa kugira ngo bamuvugeho cyane.